Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, niba n'iteka ryose. Amina. Twongeye kugushimira, Nyagasani Mana yacu. Shimirwa. Tugushimiye ko waduhaye ubuzima, kandi muri ubwo buzima waduhaye ukaba ukomeje kudusenderezaho imigisha n'ibyiza byawe. Tugushimiye ubu bukwe wagennye, ugahuza umuvandimwe wacu Vincent ndetse na Immaculée. Muri aka kanya bakaba bashagawe n'ababyeyi ndetse n'inshuti. Turagusaba rero, uko wabyishakiye, ukomeze kubana natwe muri iyi mihango yose y'ubukwe bwabo, uha umugisha abageni, uha umugisha ababyeyi ndetse n'inshuti. Ibintu byose bigiye kuberamo ubu bukwe kuva nonaha kugeza igihe buzarangirira bizarangwe n'ibyishimo n'amahoro, bizarangwe n'umunezero mu babyeyi, birangwe n'umunezero mu nshuti, birangwe n'umunezero mu baturanyi. Ugendane kandi n'abagenda mu binyabiziga aho biva bikagera, ari abari mu bukwe, ari n'abari kubafasha bose, ubarinde ibyago n'impanuka. Kandi natwe abagiye ku rugendo, ugendane natwe kugera ku ndunduro y'ubukwe bwacu. Umugisha wawe rero ukomeze kuturagira, duhorane nawe, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Bashyitsi beza, mudusanze mu gicumbi cy'urugo rwa Nyandwi, mudusanga muri gahunda zatangiye mu kanya kashize. Twagira ngo tubasabe kugira ngo dufatanye, maze dufatanyirize hamwe iyo gahunda, dusenga Imana. Reka tubasabe. Data wa twese uri mu ijuru, twongeye kuza imbere y'ubwiza bwawe, tuzanye amashimwe tugushimira uyu munsi. Uri Imana ishobora byose, uri Imana itegeka byose. Niyo mpamvu muri aka kanya tugutumiye kugira ngo uze ubane natwe, utegeke ibigomba kubera aha, gahunda zose zibera aha ziyoborwe nawe, amafunguro ari bufatirwe aha ngaha yezwe nawe, ndetse ubwo tuza gusoza turongera gushima izina ryawe. Tukuragije ubugingo bwacu mbere y'ibindi byose, kugira ngo na wa munsi tuzakubona amaso ku maso. Ibyo tubyambaje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Ibiganza maze amashyi ab'urwunge, duha abashyitsi bacu amashyi bageze hano muri uyu mwanya. Aha. Ngira ngo basangwa beza, murakoze cyane. Abashyitsi beza rero kandi b'umugisha, reka tubasabe namwe mukurikije uko abasangwa babakiriye, namwe muhuze ibiganza amashyi ab'urwunge maze tuyahe abasangwa batwakiriye neza. Ngira ngo rero nk'uko twabivuze aho mudusangiye turi ku gicumbi cy'umuco kwa Nyandwi, ariko ubwo uyu munsi wategurwaga tugira ngo tubanyuriremo muri gahunda, hashyizwe byinshi ku murongo ndetse na gahunda nyinshi zikurikira. Ngoro muraho neza. Mukesha muraho. Mukesha no mu mpara. Mu mpara muraho. Neza kuzo. Iteka ryose. Muraho neza. Muraho cyane. Turinjira rero usanga turi mu gitaramo. Mu by'ukuri twateguraga umuganura, uzi ko uba ku wa gatanu wa mbere ukwezi kwa munani, ariko tunasuzuma ko abanyamuryango mbese abanyarwanda bo muri uyu muryango wacu baba baramaze kumenya ko bari kuri lisiti y'itora, kuko nacyo ni igikorwa tuzakora mu matariki ameze nk'ayo. Sinagusanganiza amagambo rero ya rwagwa, niba ujya urushobora utaba urushobora, ariko hari n'izindi nzoga ziri hano z'amoko yose. Mwebwe se ntimurushobora? Nta ruguhaze ntarushoboye. Nahagurutse ngo Reka nze dusangire ahubwo. Ufashe turwumve rwose, ndabona mu jisho nkabona rwose. Nangaha tuzi kurwenga rero. Ubuzima bwacu. Ndumva gafutse. Warwumvise? Karimo n'umukino ubanza uturuka hariya mu ishyamba ryo kwa Nyangacunzi, kararyoshye rwose. Ahangaha ni mu Biru, hari umusaza wari umushefu w'intangaha witwa Biniga. Hari umugabo hariya rwose hano hafi wamwengeraga ubuki, ndetse n'Inyanza rwageragayo. Bakaba abasangiza b'imisango yacu, dore ko ari nabo tureberaho kugira ngo tumenye ibyiza. Ariko ubundi burya abasangwa bo twari tubiziranyeho, aba babyeyi bacu bamaze kutubimburira nk'uku nguku, duhuza ibiganza, ubundi gusaba amashyi burya biragatsindwa, maze tukabaha amashyi menshi kuko badukoreye igikorwa cyiza. Kandi inshuti Concorde, tukaba dushimishijwe no kugera muri iki gitaramo muri umuryango wa Nyandwi, igitaramo mwadutumiyemo. Niyo mpamvu mubona ntaje njyenyine, kugira ngo Nyandwi mutwakirire iyi ntwererano muri iki gitaramo cyanyu. Rwose mumfashe twakire intwererano baduhaye, mumfashe. Turayakiriye. Ubwo ngubwo niba muri ya gahunda twari dufite uza kugira icyo utwungura, ariko nagira ngo nkubwire aho twari tugejeje. Twari turi kungurana nyine ibitekerezo mu bijyanye n'umuganura. Hari gahunda nziza twagiye dukopera aho twagiye tugenda, ndetse dukomora no ku bakurambere, yo kubadika. Iyo gahunda rero mu muryango iwacu twifuzaga ko twazongera kuyigarura. Ubwo rero mwatwungura ibitekerezo niba ari icyo namwe mwamuyiziho. Mukatwungura ibitekerezo, bityo tugakomeza ibiganiro. Uyu mubyeyi tukaba twamuha umwanya ko avuze atari ko buriya hari indi gahunda nayo twakumva ari iyinjizwa muri iki gitaramo cyacu, ikinjiramo aho kugira ngo tuze kugera hagati avuga atari ko, tukaba twamwakira kuri uyu mwanya akakugezaho iriya ariko. Muri iki gitaramo abivuze, ndetse nawe dushimira cyane ukuntu azi guhuza ibiganiro. Nk'uko nababwiye ko twaje dushimishijwe no kwifatanya namwe mu gitaramo mwatuyemo, ariko kandi nanone umuryango wa Niyondamya ukaba ufite ubutumwa wampaye, bashimiye ko munyemerera kubagezaho ubwo butumwa. Mubyeyi kandi inshuti nziza Concorde. Yego, ndakumva. Muribuka ko mu minsi yashize nanone umuryango wa Niyondamya wantumye muri uru rugo, muri uwo muryango, nza mbagana. Icyo gihe naje ndi kumwe n'abantu bake cyane, twarahageze muratwakira, turaganira. Mu butumwa nabagejejeho bw'umuryango wa Niyondamya, abwira ko mu muryango wacu natwe turi dutaramye, twasanze hari umuhigo twifuza guhigura, ariko turebye dusanga dukeneye abaterankunga. Mu gihe twari turi gushakisha aho twazabona abaterankunga, nibwo umuryango wibutse ko hano mu Biru tuhafite inshuti Nyandwi yataramanye na Niyondamya, babanye mu itorero. Nibwo umuryango wantumaga ngo nze mbasange mbabwire ubukene dufite. Mwaratwakiriye, babwiye ibyifuzo twari dufite, tubagana ngo muzatubere abaterankunga. Mwaratwakiriye, muratwumva, dusobanura icyifuzo cy'ingenzi twari tubafitiye. Nibwo mu kutwumva, kubera ubucuti bwa Niyondamya na Nyandwi, mutwemerera gufata irembo. Turishima, ndagenda nabo twari kumwe kujya kumenyesha umuryango ko irembo baritwemereye kwa Nyandwi. Nibwo rero uyu munsi duhagurutse tuvuye hariya mu mpara nakubwiye kandi uzi, kugira ngo nze dusubukure cya kivi aho twagitugikiye. Umubyeyi kandi inshuti nziza, ibyo bukaba ari ubutumwa umuryango wampaye wo kuza kubasaba ngo munyemere ducukure cya kivi uko umuco w'abakurambere wacu ubidusaba. Mu gihe ntegereje igisubizo cyiza, mbaye mbashimiye, murakagira Imana. Urakoze. Nibyo, twarabikwemereye. Ubwo turaza kumva neza niba abakobwa twari dufite icyo gihe niba bose bagihari, ariko abakobwa bo turabafite, dufite abakobwa beza b'umuco mwiza. Bongeramo ngo turabifuriza guhorana iyo ntero, guhorana abageni. Ubwo munyemerere mbahe. Urwagwa rwo gusaba umugeni, noneho mbone mbabwire n'izina. Mubyeyi Concorde, nguru urwagwa rwo gusaba umugeni, ndetse nk'uko muza umusangiza w'imisango yavuze, Mwana nakureho urupfuko tubanze twisogongere. Nibyo. Musome mwumve uko natwe mu mpara. Uwo munsi navuze izina ry'umugeni rifatira irembo, umusore wacu yabengutse, kuko muri iki gihe tugezemo, cyane cyane ko n'amaso yacu atakibona, ariko umuco kugenda ukura. Umusore.